Dukwiye gushyiraho uburyo tukamenya kuvuga Ikinyarwanda. Hari abantu, kandi kuvuga Ikinyarwanda simvuga abatakizi koko. Ndavuga abakwiriye kuba bakizi ariko bacyangiza. Uko cyangirika murabizi, bakizanyemo amagambo cyangwa ibintu by'aho twabaye twebwe. Ikinyarwanda bagihinduye igituruka mu majyaruguru cyangwa mu majyepfo, hanze y'imipaka yacu. Urugero mbahe rwa hari ikintu mpora numva kikandya mu matwi, nkagira ntya nkumva, nkabwira abantu, maze nkunda no kucyumva. Nabonye CDS ari hano, nko mu army yacu cyangwa na IGP mu gipolisi, kumva kuvuga ngo guhereza. Guhereza murabizi, murabyumva ukuntu babikoresha: namuhereje, bikaba guha, bakabihindura guhereza. Namuhaye, nahaye umuntu iki, yampereje, ntabwo ari Ikinyarwanda. Bihagarare, ariko ndavuga nk'ubu ngubu aho tuvugira aha bihagarare. Nta guhereza harimo. Bamwe rero babivuga, ariko nzi aho bituruka. Bituruka nabwo hanze y'imipaka yacu. Ndetse bibanza bijyana, abazi Ikinyankore ni bande, banza biva mu Kinyankore. Hari abantu bita, mujya mwita ni abakonyine, ni iki, bari hano ba RPF, ibintu bya guhereza, muhagarike. None se mu Kinyarwanda, wenda muri icyo kirimi cyo hanze birashoboka, ariko reka nkababaza, kuko nzi ko bafitanye, nkavuga nti: mwebwe iyo umuntu yaguhaye inka mu Kinyarwanda uvuga iki? Ntabwo yaguhereje inka, yaguhaye inka. So that is a big difference. Ntabwo bibaho mu Kinyarwanda, mu kibi Kinyarwanda. Ikindi ni iki? Hari ibindi njya numva uvuga biryana mu matwi, kumva reka twese twigishije Ikinyarwanda, ntabwo kuba twarabaye hanze nk'impunzi n'iki ntabwo byatuvanyeho kuvuga Ikinyarwanda. Nta guhereza n'ibindi. Aha, muzadufasha abazi indimi. Nashoje, ibintu byose bikaba gusoza. Gusoza nabyo tuzamenye kurangiza ikintu no kugisoza bikoreshwa ryari cyangwa ryari. Ariko ibintu byose byabaye gusoza: nashoje, washoje, washoje, washoje. Nabyo bigomba kuba bifite ahandi bituruka. Ntabwo ibintu byose ari ugusoza. Gusoza bifite aho bikore, igihe bikoreshwa. Ibyo urangiza nabyo bifite igihe bikoreshwa. Ubwo ibyo byari iby'iruhande by'amarangamutima byanjye, ariko nabyo mubyiteho, bishobora kugira akamaro. Ngira ngo rero reka mpinire aha ngaha, mbashimira. Ibindi bigiye gukurikira, kandi ntibagirwa no kubifuriza ko muzagira Noheli nziza n'umwaka mushya tugiye kujyamo. Murakoze cyane.